Niko Ama G, Saint Valentin urayizera se? Hoya, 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 hoya! Saint Valentin ni umunsi w'abantu b'umurengwe. Ni umunsi w'abantu b'umurengwe gute se, bro? Urumva baba babuze ibyo bajyamo. Hoya, ni umunsi w'abakundanye. Ku munsi w'abakundanye, ubwo si indi minsi isanzwe niyo abanganye? Brian, gira icyo ubwira abantu kuri Saint Valentin. Itangazo: mbere y'uko ujya gutanga indabo, making sure ko umuntu yariye. Kubera iki se umakinga sure ko yariye? Utazajya gutera umuntu iseseme, utazajya gutera umuntu iseseme. Ikindi kandi nanone. Ikindi Ibintu kandi by'amawuwa. Ikindi kandi, ibi bintu abantu bakundana biharaje byo kuzajya babaza abantu ngo wariye. Kubaza se ngo umuntu yariye, hari ikosa ririmo ra? Ndagusabye, ujye ubwira umuntu ngo wariye ubizi neza ko n'icyo wamuhaye cyo kurya. Ngaho mbwira, nese ubwo umuntu yamubaza ngo iki? Basi wenda muhindure, ujye umubaza ngo: "Chéri, wahaze?" Ahubwo se weho wariye? Wariye? Wangaburiye? Mukecuru, ngo umumbunda wawe ngo abantu barawukunda. Igitsina cyanjye jyewe, impamvu abantu banagikunda cyane kandi ubona nshaje. Ubwo se gisumba ibindi? Gisumba umunara wa kiliziya y'i Rwamagana. Rahira niba utabeshya. Urawuzi umusigiti w'i Nyamirambo? Eh, ndawuzi cyane. Urawuzi umusigiti w'i Nyamirambo? Ndawuzi cyane. Uko ubona ureshya, uburebure bwacyo niko Niko kireshya? Bugari rero ni mwa. N'ubugari se kandi? Tuve kuri uwo mumbunda wawe wa gasongo, ubundi ufite abana bangahe? Abana batandatu, ariko mbaye mu buzima bubi cyane. Aha ukiri aho ngaho, ko numvisha uri indayi, ubwo abapapa babo bo ni bamwe cyangwa buri wese agiye afite isukwe? Ubwo ni ukuvuga ngo uko ari batandatu bafite ba se batandatu. Eh, batandatu kuri kibakwire. Eh, nese ubwo buri wese ugiye uzi se cyangwa nta n'ubwo ubazi? Batatu barapfuye, abandi sinzi iyo baba. Eh, Rocky wa mbeba we, kumaze iminsi utavuga, ariko byagenze bite? Mani, maze iminsi naripoweye, mukagira ngo kera mu mperuka nica ngakiza. Wica ugakiza? Ubu ngubu se ukora iki? Gukiza nabikuyeho, nsigaye nica gusa. Mwa buhungu mwe mukora comedy, sinabahamagaye, sinabahamagaye mwese, ndabicana n'uwo boss wanyu. Ngo ikirata pasite? Mubaterete, mubarongore mu izina rya Yesu. Yego rata, aho ngaho ndagushigikiye. Abo muririmbana, mubyinana, sabo nyoko yabyaye. Muterete, niyanga uterete undi. Ubwo se nawe yanze? Niyanga uterete undi. Eh, kushukana, ubwo se bambenze? Kandi nibakubenga ntuzumve isoni. Iyo batakubenze ntumenya agaciro k'umugore. Gusa ubimubwiye akanga kubyumva? Oya, bimubwire, natabyemera unabimubwire ku ngufu. Pasiterine, tubwire wowe ngo wari iki? Uzi ukuntu nari ikiraya? Utatubeshye se, winjizaga abagabo bangahe? Ninjizaga abagabo bangahe? Batatu icyarimwe, kandi nabaga muri chambrette. Ngaho nawe fotora iyo foto y'abagabo batatu. Ubundi se ubwo watangiye uburaya ufite imyaka ingahe? Natangiye uburaya afite imyaka 13. Kuri 13 nagutwaraga umugabo ukaririmba urwo ubonye, ariko Eh, ngo tuzagira iki? Muzanyihanganira, narabibabwiye impamvu nkunda gukoresha abagabo. Koko se? Njya mbona Imana nyine, mujye mubyangana, umuntu wese afite ukuntu aganira nayo. Njya mbona njyewe Imana ari ingabo. Muvuge ngo amen. Amen. Niyo ndi mu bintu byayo rero, mba numva nakoresha umugabo. Yaranabivuze, aravuga: "Reka tureme umuntu ase natwe." Wabonye Imana yarabanje kurema iki? Ibanza kurema iki yamwe? Ibanza kurema umugabo. Mbona rero Imana, njye iyo mbyitegereje, Imana itambara ingutiya ye. Kuki wowe komanyoko? Kubyara na se ubu ni we wenyine nabyariye. Ubwo se wabyariye abagabo bangahe? Nabyariye abagabo babiri, muri bose nta mugabo urimo wanjye. Uwo nzajya mbona wese nzajya amuha. None se ubwo uba ubona bimeze bite? None se nyine kukubwira ngo iyo ugiye ku isoko ntuzane ibyo wagiye guhaha bisobanuye iki? Wowe se ubona bisobanuye iki? Njye niba naraje nje guhaha nkabura ibyo nje guhaha, navuga ko nageze mu isoko gute se? Bivuze ngo icyo washakaga ku mugabo wawe ntacyo wabonye se? Ntacyo nabonye. Ese ubundi wowe umugabo waje uje kumushakaho iki? Ubwo se umuntu ava iwe yaryaga yananywaga, iyo uhageze ibyo wari uje kureba ukabibura, ntago yakoraga akazi neza? Ese ntabwo yakurongoraga neza? Nta byasi, ntabyo akora. None se koko yarayagufasha uri kumuca inyuma? Agomba kumfata, natangaga ibyanjye. Ese hari ibyo natanze? Yagize ngo ni ibyo watanze. Iyo ntayifite se ariyo yampaye ngo mubikire? Ko wahindutse.